Ubona ndi kukubeshya? Gusa ubwo reka nkubwire, uko ubizi neza ko ururimi rwubaka etaje, kuko nakwizera gutyo gusa? Kuko njye nawe tuzatandukanwa n'urupfu. Icyo nzi cyo, ndagukunda, njye ndagukunda yo, narashize. Kagira inkuru. Mbona ubu nakubeshye kuko nkanaririmba. Oya sha, reka nkubwire. Umva nkubwire, kava sibyo, ibintu byinshi byadutandukanye, ariko igishoboka ni urupfu gusa. Noneho reka nkubwire, njyewe ndagukunda, nkukunda wakarabye, nkukunda usa nabi, wanyomora, wakora iki, ngera aho tuzatandukana Kigali ibaye ishyamba. Yo, abo ngabo ndakemeye ngo ndagukunda. Ngo sinarinzi rwose ko urukundo rubuza amahwemo, ukaryamye ukamera nk'uwasinze ugahera. Mwana we, iyo ngutekereje icyuya kirabira. Yesu yo, hagiye ntekereza disi. Ako si ubu. Surprise. Abantu batagira abakunzi babayeho bake. Surprise. Oya sha, iyihe? Funga amaso, funga amaso. Ntabwo Funga amaso. nyamubeshye. Funga amaso, nafunga macho fresh. Wow. Sinabikubwiye? Tuzatandukanwa n'urupfu, ayibonye. Wayiguze ryari? Reka ndakwemera. Wayiguze he? Ndakwemera, ndakwemera. Oya sha, mu Subiza. Butaliyani. Subizi, nzagukunda karamata, yego ntakiza, nzagukunda karamata. Ntawe urajyahe? God have mercy upon us. Ko mbona wihuta? Oya. Nk'uwayobye, ariko narumiwe ni ukuri kano kanya. God have Dore mercy upon ikimenyetso us. noneho ko Eh. nta na hano wancikira. Ariko urabizi ndagukunda. Wayizanye ntayigutumye. Sasa ubizi ko ngukunda kandi byase bapu. Hama hamwe. Hama hamwe. Nahamye hamwe nanjye, humura. Ahubwo rero subizi ko nkwemera se, muririmbira akahe? Baravuga ngo nubwo mugana ushisha imbere, nyuma ni umuheha. Ibyo ntabwo ari njye bireba. Hey, reka nkubwire. Akizakumbukira. Ntabwo urabona imvura yaguye. Birabivemo nureka nkubwire, biba byose byihorere, tuzatandukanywa n'urupfu, kumva ni ukuri kw'Imana. Inganda ziri imbere y'Imana. Ndarahiye, tuzatandukanywa n'urupfu pe, tuzatandukanywa n'urupfu. Reka nkubwire, aya magambo uvuze uzayazirikane, uzambara uyazirikane. Nzagukunda karamata. Sinakubwiye yuko tuzatandukanywa n'urupfu? Ndabyibuka neza. Rero ruriya nirwo rupfu nakubwiraga. Ako Mana, agahinda si ubururu. Abagabo basezeraniye niho bahurira, kandi uhatanze undi arahanambira. Si ruriya rupfa anyeretse Kigali nanjye ibaye ishyamba. Iki kimenyetso ampaye ngiye kukimukoreraho igitangaza, kugira ngo uwize cyane arabyubahirwa. Umutekano w'ikibindi si ibicyuzuye, ahubwo n'ingata giteretsemo. Ndaje nkwereke. Ubu noneho wajya wakora akazi ushinzwe, sinzabura ahantu duhurira, gusa kantegereze. Kukimakima se noneho urupfu rwayo rurazutse ra? Urupfu rwayo rurazutse. Urupfu rwayo rurazutse. Yanjye byihuse mbese. Noneho wajya wansanga bigenze bite? Ndamutekereza amarira kuzura amaso. Wari ubonye urupfu? Mwana birangiye. Urwo rupfu. Sha ni impeta, yambare neza. Jesus! Lord!